bas mambo vipi SIKOV Entertainment bimeze bite? Episode ni 4 Witing For You. Kaga filime k'urukundo dukomeje kureba. Bimeze bite? Yeah. Niba utarakora subscribe yarukira aho ngaho mba nkweretse wandikamo iryo jambo. Ni YouTube ubu ngubu ifite n'umwihariko yo kuba ino filime iri gucaho. Yeah. DJ Neighbor ku bufatanye. Hanyuma filime zabanje twazikoze tumeze ukuntu nyine muraza kutwihangana ni kwizikurikiyo zigiye kuba ziryoshye. Twazikoze turwaye tutameze neza mujye mutubaza rega. Banzana no guhereza amakuru yanyu ushobora kuba wakura ituntu twiza buriya niba utuye za Nyagatare iri duka ugomba kuburizi kubera ko niho hantu ari kuva hava ibintu byiza nyine tu. Turajya mbarangira n'abajijuri. Banza witegereza. Biramba. Wabaga gushaka iduka ricuruza ibyuma bya electronique bigizweho kandi biramba. Igisubizo uyu munsi ni Alpha Electronic Shop. Muri Alpha Electronic Shop tubafitiye televiziyo z'ubwoko butandukanye harimo na za flat za puse zitandukanye, amaradiyo y'ubwoko bwose, telefone na accessoires zazo, decoder za Canal Plus n'izindi z'ubwoko butandukanye, amagare y'abana n'abantu bakuru, ameza y'ibirahure agezweho, utumeza tw'amateleviziyo, mixer na ampli z'ubwoko butandukanye, amasa, flash, memory card, charge, ekuteri, imashini zogosha n'uburoso bwazo n'ibindi bikoresho bitandukanye bya electronique. Akasho tubafitiye muri Alpha Electronic Shop nuko twabazaniye gaze zigezweho kandi ziboneka amacupa y'ibiro bitandukanye n'ibikoresho bijyanye nazo. Alpha Electronic Shop urayisanga mu mujyi wa Nyagatare munsi ya gare ku muhanda w'amabuye urekeza ku musigiti mu kuboko kw'ibumoso. Ku bindi bisobanuro mwabariza kuri nimero zikurikira 07767809 cyangwa se 07280888. Yeah. Bimeze bite? Utuye Nyagatare aho ngaho niho hantu ushobora guhahira abari ibintu byinshi cyane. Za gaze biki byose. Ni hepfo ya gare gato yumanutse ukabaza ngo Alpha Electronic Shop. Hehe. Baragufasha. Bimeze bite? Service nziza cyane. Ndetse na nimero zabo ngira ngo wazibonye. 0788 9165809. Bahamagara ukeneye gaze ibintu by'amasaha utuntu nk'utwo ngutwo ibintu byinshi cyane. Nyarukira urebe. Bimeze bite? Mambo vipi twikomereza na filime yacu. Ejo bundi nari ndiyo. Nanjye nagiye kugura y'agasaha. None suzi ngo najya kuvuga ibintu ntazi nagiye kwigurira y'agasaha kugira ngo mbashe kubona ese muri Alpha Electronic Shop bimeze biti. Niryo duka rirenze Nyagatare mu mujyi. Bimeze bite? Twikomereza na filime yacu nziza. Yeah. Urukundo rurakomeje. Filime zabanje nazisobanuye meze nkaho ndwaye. Niyo mpamvu mwagiye mwumva buriya ngo mutanaryohewe cyane cyangwa se ngo mwararyohewe ariko ngo ntabwo ari cyane. Niyo mpamvu none ukwiye kureba izi ngizi zikurikiyeho. Tugeze kuri episode episode ni 4. Yeah. Barakwereka Siyi. Wabyutse. Habayeho umuriro haramwitorezaga. We na Chenge mwendaga gupfa. Turashize. Nyine naguhinduriye n'imyenda dutangiye baryamye. Ngo higeze gushya. Jiyanga Chenge ni wakuzanye. Jiyanga Chenge. Yego. Chiye. Siyi. Bana bavaye umeze gute? Meze neza. Duheruka bari kubyina ngo bari kwitoza kugira ngo bazaze bajye babyina mu hoteli kabo nyine bakurura abantu. Nimugire ikibazo ndakeka ariko hari umuntu wadukingiranye kubw'impamvu. Njye ntabwo nakinze. Nta n'urufunguzo narifite kugira ngo nze kwakinga. Bari babakingiranye ahandi bari kwitoreza. Ariko se ni gute umuriro wava ari udafite ahantu uturutse? Ndakeka njye nabonye umuzimu kuko. Muzimu watambutse gake gake wikomeza kunkanga. Hari umuntu ushobora kuba ari uri kubakina.
akaba yashyizeho umuriro nyine kugira ngo abatwike. uriya muriro ni jyewe wawucanye. ziyi nyine yavuze ngo yabonye umuzimu, byangije ndapanika mpita njya gucana umuriro uhita waka. hahandi bari bari kubyinira, bari bari kubyina bonyine. nyine mutubare kuko igihombo twateje umudugudu wanyu hano hari sekreteri ma amafaranga nyine tuzayishyura. ubwo buri muntu wese ameze neza nta kibazo. bwa nyuma na nyuma abazimya umuriro bahageze. ntabwo nzongera gukinira imikino ubutaha. twigarukira hano kwa za Ruhaya. bagarutse kubyina aho bari bari kubyinira ngo hari umuriro waje kuba bahajya, ndetse Ziyi ndetse na Cheng bari bahapfiriye. bamaze igihe bagendana ngo baraniganye. nturuka mu giturage aho ngaho. sister wanjye atuye ahantu batanga amakuru. sasa barakwereka wa mugore, uno mugore twe turamuzi. wa mugore ngo wigisha ngo ibintu bijyanye na yuhi opera. ni imbyino nyine zabo bita gutyo. abakobwa bagira amazimwe. savayo muze mabwire inkuru we, dufite inkuru zidasanzwe. muze mabwire inkuru, mwigeze mubyumva? ijoro ryashize hari umuriro. nabimenye se? hari umuriro ndetse na bya bikamyo bizimya cyane we. njye nabyiboneye n'amaso yanjye. wa mukobwa ufite ibara hariya yasohokanye n'umugabo. ibaze umugabo umwe ndetse n'umukobwa bari kumwe mu muriro we. ese ubwo bakoraga iki ubundi mbere yuko bajya gushya? ubwo nyine bari kwitoza yuhe opera. wapi ibyo bintu ntabwo byashoboka. bano bari kwibaza, hano hari amatiku ngo babonye ngo uriya mukobwa ngo ufite ibara asohokana n'umusore ngo amuteruye mu muriro. bari kumwe bonyine. gusa ibyo bintu biracanganye kandi nubwo bashakanye ariko nyine bashobora kuba ari amakupuri. ubwo baranashakanye bana. sasa Cheng akomeje abaturage bano bakomeje noneho kuvuga ko ngo yashingiranywe n'uriya mukobwa. basigaye bagendana buri munsi. twe turabizi barakundana, dore ngabo. ninjoro ngo bana babonye bari mu muriro. mushobora kuba uri umugabo wa Ziyi sibyo ra? turashize warabyishimira. hasi kuri icyo kigero tutarakigeraho. wanga nyine niko yatubwiye mwikizera ubwo bwo yavuze. uyu nguyu twariganye gusa koko. urabona ko Ziyi ari umwana mwiza, ushatse wanamutereta. gute si ibyo bintu byagera kure ahubwo. antiri dufite ibyo gukora, reka tugende. gusa nukomeza kugenda uvuga ibyo bintu. ata ugenda ubivugire n'abantu bose. yego mugabo mutoya, umuterete. abakecuru bari hano nakasa mutwe. akeneye na mikoro yo kugenda avuga yuko bakwiye gukundana. twigarukire hano. ni amatiku akomeje kuvugwa kubera kugendana kw'aba babiri. gusa natwe turabizi bimeze bite. bafite n'ikirori wabo. umukobwa ari hano ari kumanika. nyine dufite ikirori cya yuhi opera muzazi. baragita. ibaze kwamamaza ibintu utaranatangira umuntu wa mbere agahita akijugunya uhita utaha. yarakirebye atangira kureba atyo. SIKOV Entertainment ku bufatanye na DJ Neighbor. ukeneye kwamamaza wahamagara 0788542321 tukimanukira. kano kaje kwamamaza abaturage baraza noneho. usohoka gihaye bwa mbere ahise akijugunya. hari abantu badakunda ibintu bya entertainment. nk'abatarakora subscribe. nyine haraza kuba hari ibintu byinshi hari iwacu muze kuza. biriya bintu mperuka kubibona imyaka myinshi yashize. kuri kw'Imana pe mugomba kuhaza tukareba ibintu bya yuhi opera. hazaba hari na za snacks n'ibindi byinshi cyane. bizaba ari agatangaza. aramamaza karahava. tuzaza. abaturage ba hano twabonye bakora umuganda. bano baturage bakora umuganda wo kujya gukubita umugabo, gukubita umugore n'abana. ku munsi wo kuwa gatandatu w'icyumweru bakubita buri mugabo wese ukubita. hasa n'ibyatinze umva izo ndirimbo nawe batumiyemo abantu. yewe indirimbo baje kwitoza hano. ni ukuvuga niba bari buze kugenda kuririmba
uyu nguyu yibagirwa indirimbo. 你怎么又忘了？天呀，我们家之一太棒了，这么快就。 zirata wowe ufata vuba uzi no kuririmba fata ibibizo. 你不顺便也 none se kuki igiye mutansomagura? 忘词了还好意思说？ wowe ufite ubwoba ko wanibagiwe lyrics y'indirimbo. 你也不赖， rata nawe wabikoze neza ntabwo ari bibi. 是吧？ nibyo se. 是。 abari kubyinana na ziyi. 我们去准备舞台吧。reka tujye kwitegura kuri stage. gutegura stage. yeah. batumiye abaturage benshi ni nkange yongeye gusobanura live. ni ukuvuga ngo kaba kabaye. urumva abantu barahurura bakabyigana. nsigaye narabiretse ibintu bya live. atazagira umuntu upfa bakamumbaza. bano bari no kubyina ibintu bya fake shaho. ukuntu bagaragara neza imbere yacu sha. barimo barabafotora babyina indirimbo zabo sasa uko bari aho ngaho kuri stage. cya kigoryi kirirwa kibahiga kiri ku mugozi kirimo kirakata. bimeze bite? abantu babi ntago babura. bo barishimye ibyishimo ni byinshi. indirimbo bibaza ku kiyongeranye na bariya bagore ko bari kuririmba mu gihe abandi bari hano. amashyi bakomeje kuyakoma. yego sha muri kubikora. sora vayo. mwanakoze nyine. mwanakoze kuza. icyo batazi akagozi ka nyuma ubwo birakura. bihita birekura umusore kureba inyuma. wambebe we udukweto tuvayo do. cyo we sore yaramwitangiye. bimeze bite? menya bapfuye none. urukundo nicyo rukora. mambo VP turacyakomeje. bimeze bite? DJ Neighbor ku bufatanye Waiting For You. iyo filime dukomeje kureba. reka twikomereze tutarinze gutinda muri ibi ngibi bintu mubimaze kubimenyera. yeah. SIKOV Entertainment tutarakora subscribe nyarukira kuri YouTube channel yacu yitwa gutyo. ukore subscribe bashe no gukurikirana no filimi. natwandikiye kuri ziriya nimero zacu. yeah. abantu b'Inyagatare nongere kubibutsa. gaze amasaha amampuri amateleviziyo ibintu byinshi cyane. televiziyo zabo noneho akarusho muri make nyarukira yo wirebere muri Alpha Electronic Shop. hepfo ya ki hepfo gato umanutse ukiva muri gare ukamanuka gato uri kumanuka ugana kuri East Africa. mu kuboko kw'ibumoso. yeah. reka twihute na filime yacu. DJ Neighbor ku bufatanye SIKOV Entertainment. turi kuri episode ya 4. yeah. 是这每一场都在乎你选择一场中被给我，在后来的每一给我的心动让我真 yeah. bimeze bite? 中在后 akatugatuye abakundana mwese. 刺痛 abakundana bizima ariko atari babandi bajya gusurana ngo muri za ghetto. 是我唯一 ibyo bintu byaje bite kuko? tugatuye abakundane wababiza. twigarukira hakuno no kwa muganga. buri muntu wese yakoze impanuka bazana kwa muganga. do 职业 si 了一个晚上了，要 aho zuriya nijoro ryose ufite kugenda ukaruhuka. turazi kuba tumucunga. 不行，他是因为我才受伤的， yababaye kubera njyewe 我得在这陪着他。 mfite kugumana hano nawe. 你也别太自责了， ariko wikomeza kwishinja ibyaha. 太坏， kiriya kigoryi ngo ni Jiang Dai 连做出这种事， nicyo dukwiye ku 这未免太…… ko yabikoze imbere y'abantu bose. biriya bintu biteye isoni n'agahinda. 不过他现在已经被拘留了。 ubu ngubu arafunze. 职业，你别担心了， ntugire ikibazo cyane 时间， wikishinja ibyaha. 我们先回去休息吧， biri gutinda. mwebwe nimugende mu 顾好自己， aguma hano mugende mu checking nta kibazo witeho. 好吧？ bajye kuruhuka. we yanze kuva hano ngo umusore wamutabaye ni arwariye ku bitaro.
urukundo arwaye arafite indwara batazi urukundo ibaza indwara ikubuza kujya ku kazi we akibuka ukuntu byagenze do kino gisore disi kucyura akagoryi yarabibonye abona ko umwana amwita umwana abona ko umwana ari umwana mwiza nawe yanze gutaha kujya kuruhuka bimeze bite birababaza nyine bibabaza si ku kaboko ndi kubabara ku kaboko se nkwamagare dogiteri ugenda dogiteri nta kibazo cyo nyine meze neza ndazi kuba ameze neza dogiteri yavuze ko udafite kugira ahantu ujya ugumira kwa muganga kandi muri situation nk'ingi nukigira umuntu w'umugabo bakana kubera iki kuki itekora unyita umwana uzi kwita umusore ngo ni umwana bamurusha umwaka umwe iminsi yose anyita umwana bigaragara nkaho nkeneye gukura cyane nka senior mucen wahoze bakundana igihe yari ari ku ishuri tegereza umukobwa nkeneye kujya koga fasha dukuremo imyenda wapfa ubwo nyine ndaza kuba mumirije baje hano muri dushe yarwaye akaboko umuntu ukubwira ngo umufashe gukuramo imyenda ari umusore aramwegera si ubwo wanitse igira inyuma subira inyuma utanyegera fasha dukuremo ishati birahagije reba hano reba sohora unyita umwana yamuzanye muri dushe yamukuramo ishati atangira kumwereka ukuntu ari umusore abasore twaragowe ni ukwiyerekana abana ngira umwana arikwega ko mbona umeze neza ubundi burajya koga fasha ahubwo dukuremo n'ipantaro fasha dukuremo n'ipantaro ibaze bahise bataha njye ntabwo nabishakaga yagiye kwa muganga atarwaye reka amafata agafoto abantu agaragara neza igirayo ariko nibwo bikora igirayo bafata agafoto urukundo rwatuma ujya kwa muganga utanarwaye kugira ngo ujyane na shiri wawe ntimubibonye ntibyatinze babwira ngo urukundo samutayimu hari igihe umuntu w'ibisazi yesu we bino bintu birarenze akawunti yacu yagize abaforowazi benshi bahise baza kunywamo ni nkanjye umunsi mwakoze subscribe nzanywamo nzaba mbonye icyo Imana ishimye kugira ngo mfate kaki imirimo yanjye izaba yashimwe n'Uwiteka baje kunywamo kubera ko iriya show twakoreye hariya ntabwo igeze zana abafana benshi ahubwo video mwashyize kuri account yacu niyo yatumye abantu benshi badukurikirana babonye account yabo yazanye abaforowazi 10,000 dushimire rero mushimire nijye wabikoze abantu benshi bakoresha imbuga nkoranyambaga bari kuvuga yuko bari kubaza ngo hano hantu hacu haherereye hehe okay nza cyane reka tugushimire igiturage cy'iwacu kimaze igihe kinini abantu bato baragiye basiga abana ndetse n'abantu bakuru mwarakoze kuza nyine mumaze kuhagira heza pe mayi nishimwe ko jipo yaje jipo niwe wapostinze ibintu bikagera kuri ok reka tubinywere rero ahantu habo harakiza twigarukira hano uko bari guseka bafite abanzi buriya nta muntu utagira abanzi dore abanzi barakubona bakadufunga ibipfunsi hari ikigabo cyarahiye ko batazigera batera imbere sasa barakwereka mu gitondo abantu benshi cyane abahaje nyine tu murakaza neza muri bashani mwamuje mu kiruhuko se sasa abantu noneho buriya uramutse ukoze ibintu ugahitinga urumva tubandike se abantu baje kwifotoreza kuri ka hoteli kabo nubwo bashaka kwiyandikisha muretse gato nifatira amafoto rebe
abantu bararakaye umuntu asigaye ajya kugura imyenda akabanza akayambara akifotora yanitse akakubwira ngo bayi yifotoye gusa wamubona mu twenda dushyashya ngo buriya yaguze kandi yari yifotoye atangiye kwifotoreza no ku basore b'abandi bakora hano uyu nguyu yarafuha afite ibyumba bikeya utiyandikisha vuba mfite ubwoba ko nta cyumba kiri buze kuba gisigaye ndaje niyandikisha shishwa hano ujye kwiyandikisha bayi kari agakobwa kaje kareba bano basore uyu nguyu arabibona ko bite bari bari kunyifotorezaho ntabwo tubizi niba bakundana uyu yamwita umwana we nawe ariko muraberanye sibyo se uriya se oya bya bigoryi biraza murakora icyano ntabwo namufunze wowe hari abakiriya bacu ahangaha ibintu twabigana mu ibanga amashu umwana yagurishije ariko ibizindi mboga zireza mukeneye rero kubifatamo inshingano kugeza birangiye ariko ubushize ntabwo twabagurisha ibyo mwadusabye byose none uje hano n'aba bantu bose bino ntabwo biri buze kugaragara neza imbere y'abakiriya bacu ntabwo twavuganira hano undi munsi ntabwo tuzagaruka ahubwo mutwibuke hagarike uratekereza uri gukora ibiki wibagiwe ibyabaye ijoro ryashize twakubabariye ubwo rero mugurishe n'ibintu byacu mwatutumye duhinga reka tubyandike niba bazabikora koko okay abantu b'abakire nta kibazo muzabikora nibasoza tuzabigurisha gute sasa ubushize niwe batumye bagurisha kubera ko yabwiye inshuti yabo inshuti ye ifite supermarket iragurisha ako igura imboga zabo none babemereye no kuzagurisha izindi kugira ngo babikize bimeze bite iyi yari episode ya 4 reka nza dukomeza na 5 turabakunda cyane we love you sana SIKOV Entertainment banzu yo gukora subscribe iyi filime uranayisanga uhita ukubitamo comment ibintu byose ushaka nyine kutubwira usabe buri kimwe cyose hanyuma ikindi tutagomba kwibagirwa nuko tugukunda niyo mpamvu tuba twazanye filime nk'ingi y'urukundo kugira ngo turebe ko nawe wazamura urukundo shake n'abashiri barafasha bandi kubiba urukundo ngewe DJ Neba ku bufatanye reka nza twikomereza na episode 5 gake ntimukibagirwe ko tubakunda bye bye